Imana iyiza kuba itakuzi ntabwo ubukiriho nta nubwo ubugihumeka kandi uwuriwe wese wabukijijwe wabudakijijwe Imana irakuzi kandi Imana iragukunda ntuzikureho amaboko ntuzitakarize ikizere ubuzima burakomeza kandi imibereho imbere irahari ndifuza kukubwira ngo komeza ugirira Imana yacu ikizere kuko amahirwe y'ubuzima Imana igitanga nta muntu numwe iginyuraho Nta muntu numwe iginyuraho uzajya witegereza abashoramari dufite muri iki gihugu ntago bose bizi hari n'abacukuraga amatuwarete y'abantu Imana ibereka inyinya barakira batera imbere ntago amahirwe y'Imana aturuka ku bantu beza bafite igihagararo n'uburanga n'abasura mbaye Imana irabakunda kandi ikabakoresha iby'ubutwari bagakomera bakagira amafaranga bakagira imibereho myiza ntago ndi guhumuriza abantu bakijijwe gusa ahubwo ndi no kubwira n'abapagani ngo Imana iragukunda kandi ntago Imana igira umupaka w'abantu itabara n'abigirira neza kubera ko turi urubyaro rwa Aburahamu twese Imana iradukunda kandi dufiteho umugambi ni Imana ifata ibituri inyuma ikabihumisha hanyuma igafata ibituri ibiri imbere igatanga umucyo n'urumuri tugatambukira humutse niyo mpamvu bya byobo babicukura ntitubigwemo bakadutega imitego ntidushibukane bakaturoga ntidupfe bakatwica ntidupfe Imana nihabwe icyubahiro turabashuhuje mwebwe abakurikiranye Mama Charlene official amahoro y'Imana nabe muri mwe nizere ko Imana isumba byose ikomeje kubacungira umutekano no kubagirira neza natwe turaho n'umuryango wanjye tumeze neza turabakunda kandi turabazirikana tubahoza ku mutima niyo mpamvu uko bwije nuko bukeye tudahwema kubagezaho iby'Imana yashyize ku mitima yacu tugira ngo tugubwe neza turi muri ubu buzima kandi nigiye nikigera tuzabone Imana ndabashuhuje rero bari mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye ndabizi ko munkurikirana muri benshi cyane kandi ndabizi ko mugiye munyurwa n'ibiganiro ndetse n'amafilime aca kuri Mama Charlene official turasuhuza rero abo mu bihugu by'abaturanyi ibihugu by'ababanyi turabashuhuje namwe abo muri Amerika ya ruguru ndetse n'iyepfo turasuhuza abo muri Asia abo muri Europe Imana y'amahoro nibaho umugisha namwe abashinzwe umutekano aho mucunze umutekano mu gihugu ndetse no mu bihugu bitandukanye abapolisi n'abasirikare hari abantu basinzira ku bwanyu Imana ikomeze ibashyigikire turasuhuza abaganga turasuhuza abarimu Imana y'amahoro nibane namwe uyu munsi ndashaka yuko guhumuriza imitima ibabaye ndashaka kubwira abantu bitakarije icyizere bakagitakariza n'Imana ngo Imana igufitiye inzira izanyuramo ije kugutabara cyangwa kukureba Imana nishimwe cyane ntago inzira zose abadayimoni bazifunze ntago inzira zose zihagaze ku buzima bwawe nta nubwo imibereho yawe yahagaze ubuzima burakomeza njya mbwira abantu ngo umuntu ushobora kumva ko ubuzima bwahagaze ni wa wundi neza bamaze gushyingura bakamushyingura akagenda burundu ariko umuntu wese ugihumeka hari cyari ibyiringiro ku giti cyatemwa hanyuma kikongera kigashibuka wikigirira nabi Imana iragukunda kandi iragutekerezaho kandi uko bwije nuko bukeye yibaza ku buzima bwawe hari n'igihe wibwira ngo yaragutaye yarakuretse ngo nta nubwo ikuzi hanyuma ndashaka kukubwira ngo irakuzi Imana iyiza kuba itakuzi ntabwo ubukiriho nta nubwo ubugihumeka kandi uwuriwe wese wabukijijwe wabudakijijwe Imana irakuzi kandi Imana iragukunda ntuzikureho amaboko ntuzitakarize ikizere ubuzima burakomeza kandi imibereho imbere irahari ndifuza kukubwira ngo komeza ugirira Imana yacu ikizere mu nzira nyinshi zagiye zihagarara z'ubuzima bwawe no mu marembo yagiye afungwa y'imibereho yawe hari irembo rimwe hari inzira imwe Imana igufitiye izanyuramije kukurengera izanyuramije kugutabara iyo nzira irahari kandi ntuzicuze icyatumye uza ku isi Imana ujya kuza yari yabitekerejeho Imana yari yagutekerejeho aho uvuka hose Imana yari yagutekerejeho ubuzima bwose unyuramo Imana yari hari inama yakozwe ujya kuvuka nubwo wisanze uri ifubyi nubwo utabonye ukwitaho kugeza kuvuvutse kugeza aya masaha nubwo utabonye ababyeyi bawe ariko ujya kuvuka hari inama yabaye mu ijuru nukuri Imana iragukunda kandi Imana ikwitayeho
abantu benshi barwaye indwara yo kwikuraho amaboko abantu benshi barwaye indwara yo kwirambirwa abantu bakumva kubaho no kutabaho byose ari kimwe ariko burya reka nkubwire kuba uriho ntago ari uko wirinze kandi n'abapfuye ntago ari uko babishakaga kuba ugihumeka byonyine ni ikikwereka ko Imana igufiteho umugambi ntiwigirire nabi mu nzira zirenze igihumbi Imana igufitiye inzira izanyuramo ije kukureba ushobora kwibwira ngo imiryango yose irafunze ariko hari umuryango umwe abadayimoni batazi hari umuryango umwe satana atazi hari umuryango umwe ababisha bawe batazi hari umuryango umwe hari amarembo hari amarembo hari amarembo hari amarembo Imana izanyuramo igiye kuza hari inzira Imana ifite yo kuzaza ku buzima bwawe ntiwikureho amaboko ubuzima burakomeza hari igihe kimwe nikuyeho amaboko ubuzima bwanjye mbona buhagaze mbona nta mibereho ariko nimureke mbabwire nubona mama Charlene ukamubona imbere yawe ujye uhita ugira icyizere cyo kongera kubaho kuko nanjye mu bantu bari bazi ko ubuzima bwahagaze butazakomeza nanjye narindimo ntabwo igihe nari nicaye nirwa nkuba amasafuriya y'abagore noza ibyombo byabo bancunaguza bambwira uko babishaka bandaza aho abandi batarara ndira ku isahani abandi batariraho narahawe akato kandi naravukiye amezi icyenda ntabwo nari nzi ko ubuzima buzahinduka nanjye nkitwa mabuja humura nukomere kandi nagira ngo nkubwire ngo ntabwo ndi guhumuriza abafite diplome babuze akazi ahubwo ndahumuriza n'utarakandagiye mu ishuri ntabwo ndi guhumuriza abana bafite ababyeyi bavutse ku babyeyi b'abakene ahubwo ndi guhumuriza n'umwana udafite se na nyina ntabwo ndimo ndahumuriza abagiye kurangura bigahera kuri duwani babuze yo kujya ku bidedwana ahubwo ndi no guhumuriza nawe ubwawe wabuze igishoro ukabura nayo kurangura ntabwo ndi guhumuriza abo mu mujyi ndi guhumuriza n'abo mu cyaro ntabwo ndi guhumuriza abo muri biro ndahumuriza n'abakarani batwara ingorofani ntabwo ndi guhumuriza abapilote gusa ahubwo ndahumuriza n'abanyonzi batwara igare ntabwo ndi guhumuriza abatwara bya KBS ahubwo ndimo ndahumuriza n'abamotari haleluya ntabwo ndi guhumuriza abatwara minibisi ahubwo ndimo no guhumuriza n'abafite twa dutaxi dutoya tumwe bita nyakatsi nawe ndi kuguhumuriza kuko amahirwe y'ubuzima Imana igitanga nta muntu n'umwe iginyuraho nta muntu n'umwe iginyuraho uzajya witegereza abashoramari dufite muri iki gihugu ntago bose bizi hari n'abacukuraga amatuwarete y'abantu Imana ibereka inyinya barakira batera imbere ntabwo amahirwe y'Imana aturuka ku bantu beza bafite igihagararo n'uburanga n'abasura mba Imana irabakunda kandi ikabakoresha iby'ubutwari bagakomera bakagira amafaranga bakagira imibereho myiza ntabwo ndi guhumuriza abantu bakijijwe gusa ahubwo ndi no kubwira n'abapagani ngo Imana iragukunda kandi ntabwo Imana igira umupaka w'abantu itabara n'abigirira neza kubera ko turi urubyaro rwa Aburahamu twese Imana iradukunda kandi dufiteho umugambi abantu rero bafite kwiheba kubera imibereho n'ubuzima abantu bafite kwirambirwa no kwikuraho amaboko kubera inzira bagenda banyuramo zikakaye ziryana ariko haracyari ibyiringiro naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka ntabwo byarangiye umuntu byarangiye n'uwo bashyinguye umuntu byarangiye n'uwo bamaze guhamba ariko ugihumeka ntabwo byarangiye ntabwo byarangiye mu kazi ntabwo byarangiye mu rugo rwawe ntabwo ubuzima burangirira kuri uwo mugore wawe nta nubwo ubuzima burangirira ku mugabo wawe ntabwo ubuzima burangirira kuri amwe watunze ntabwo ubuzima burangirira ku bakuvuyeho ubuzima burakomeza kuko bufitwe n'Imana yawe nimwongere rero mwireme icyizere mwijya kwiyahura mwijya kwigirira nabi mwimwe ibiyobyabwenge mwijya kwiyahuza inzoga mwijya hoya no ubuzima burakomeza ujye ubwira umutima wawe ngo ubuzima bwanjye buzakomeza ujye ubwira ibitekerezo ko ubuzima buzakomeza ujye ubwira amajwi akongorera ngo uyabwire ngo ubuzima buzakomeza kuko igiti kiratemwa ariko kigashibuka ufite ibyagutemye abaguhombeje baragutemye abo wagurije ntibakwishyure bakagusubiza hasi baragutemye abagusenyeye urugo baragutemye abagushyize mu bihombo baragutemye abakugize ifubyi baragutemye n'abagupfakaje baragutemye abakwirukanishije ku kazi burya barabikoze abaguteranyije umuntu wakwambuye amahoro y'urugo rwawe yaragutemye ariko nje kukubwira ngo wakongera ugashibuka hari ibintu mwisi uburukongera ukabibona icyo ukora umuntu nabonye ushobora kubura ntumubone yitwa uwiteka
ariko amafaranga uraya tukongera ukayashaka ukabona ndi umugabo aragutugashaka undi umugore yagutugashaka undi abana ubururu byaro hari hari ukarubona ibintu byose birashakwa bikaboneka ariko uwiteka ni utajya uboneka nta kintu na kimwe wabuze utazabona kiba muri iyi si bwira umutima wawe ngo mutima wawe tuza ubuzima burakomeza nange ibyiringiro byanjye narinzi ko byahagaze kandi byarangiye nta muntu wari uzi ko nzava mu wondiwe nange ubwanjye ntago nari mbizi icyo nzi nuko nari ntegereje gupfa najyaga mbwira imana ngo uzanderera abana banjye najyaga mbwira imana ngo uzanderera abana kuko nabonaga mu isi nindamuka mpfuye nta muntu uzanderera abana banjye ariko imana inyongerera imyaka yo kubaho impa n'uburyo bwo kubarera tubaho nanjye mbaho sinapfa nkuko ni narabiteganyije mbaho n'abana banjye babaho turiho turashima imana hari umuntu ubura amahoro akagira ngo amahoro yashize ku mana imana iracyafite amahoro igomba guha abantu bayo hari abantu ubuzima buhagarara bakagira ngo ubuzima bwahagaze ariko imana iracyagufitiye ubuzima imana ikubikiye ibyishimo ibyo utabonye imana irabikubikiye imana ikubikiye ibitwenge imana ikubikiye umunezero imana ikubikiye imibereho imana ikubikiye uwakubera papa imana ikubikiye uwakubera mama imana ikubikiye inshuti burya abantu bose ntibahemuka hari uwo mwahura mugahuza hari uwakubikira ibanga hari umuntu wagukunda hari nawe hari uwo wakunda ntago byarangiye hoya ntago mwabikwemerera ntago byarangiye ubuzima burakomeza mwongere mugirire imana icyizere kandi namwe mwigirire icyizere ku giti cyanyu wigenda wumva kuri umuntu utagifite ikintu amaze wigenda ubona yo kuri baringa ntibakakwita imbwa ngo nawe wumve ngo uri imbwa ntibakavuge ngo ntacyo umaze nawe ngo wumve ko ntacyo umaze ntibakavuge ko wataye agaciro ngo wumve ko nawe nta gaciro wataye hari abantu bajya bavuga ngo mama Charlene nariyemera nese mwareka kunyemera nanjye nkareka kwiyemera ntabwo bishoboka ushobora kuzapfa vuba haracyari ibyiringiro ubuzima bwigeze buhagarara ku Bisiraheli igihe bari bari mu Egiputa burahagarara ngo kuko ikiboko cya Farawo cyari kibageze kure ubuzima burahagarara Abisiraheli bategereza gupfa ngo kuko babakoreshaga imirimo y'uburetwa gusa ariko Uwiteka aca inzira ikomeye Imana ihamagara Mose iramubwira ngo nubwo uri amaboko magufi ariko ndaguha imbaraga ugende unduhurira ubwoko bwanjye buri mu Egiputa Imana ihabwa icyubahiro haleluya haleluya hanyuma ngo Mose aratitiragira ubwoba hati ni ngendi muntu ki wahinguka imbere ya Farawo ngo uri umugabo w'igihangange ukomeye cyane Uwiteka aramubwira ngo tuzagendana ngo kandi turi kumwe nta kibazo uzagira Uwiteka aramubwira ati ngaho mbwira icyo ufite mu ntoki ni igice ati ni inkoni harayirambura hasi hinduka inzoka ngo ahita yihunga Uwiteka ati ifata umurizo ayifashe ngo irongera ibinkoni icyo ni ikimenyetso cya mbere harangije ngo akoze ikiganza hano mu gituza hagikuyemo ngo abona cyabaye ibibembe hagishubijemo ngo kiba kizima ibyo ni ibitangaza Imana yagiye imwereka iti nzakorana nawe iby'ubutwari amaboko ya Mose Uwiteka yakoresha iby'ubutwari hagenda mu Egiputa guhubohora ubwoko bw'Imana Imana ica inzira aho zitari Imana ica inzira aho zitari iruhura Abisiraheli bakura ku munigo wa Farawo no ku kiboko cye ngo kuko yabamumbishaga amatafari yageraho akababwira ati ntanganagana uyu munsi tubaha kandi mugomba kubumba umubare w'amatafari wikubye kabiri wari uriho kandi ngo yajyaga bakoresha imirimo y'uburetwa ngo kugira ngo bavunike batazongera gutera inda abagore babo ngo bakabyara hanyuma ngo bakuzura igihugu bakazungura Abisiraheli Imana ibabera amaboko ntabwo bari babizi ko Uwiteka ashobora kubakura mu maboko ya Farawo baribazaga bati ni iki cyadukura aha hantu ibyiringiro byari byaracitse ngo Imana imaze no kubakura mu Egiputa yatanze imbaraga zikomeye hanyuma ngo yohereza abakomando ibibugu biragenda birarwana abana b'imfura barapfa amazi ahinduka amaraso Uwiteka yihesha icyubahiro amenagura imbaraga za Farawo haleluya hanyuma ngo Abisiraheli baragenda bageze ku nyanja baratitira bibagirwa yabavanye mu maboko ya Farawo ngo babone inyanja ngo babone imisozi mu mpande ngo barangije inyuma bombona ingabo ziri kubatugarika hanyuma ngo Uwiteka Imana ya Isiraheli ngo izana inkingi y'igihucu cy'umwijima ngo igishyira hagati y'Abisiraheli n'Abanyegiputa kugira ngo Abanyegiputa batazajya bareba Abisiraheli kumba imirimo y'Uwiteka iri gukorerwa imbere
ngo maze uwiteka azana inkingi y'umuriro y'umucyo disi ayishyira imbere y'Abisiraheli kugira ngo bajye bagendera humutse. Ni Imana ifata ibituri inyuma ikabihumisha, hanyuma igafata ibituri ibiri imbere igatanga umucyo n'urumuri tugatambukira humutse. Niyo mpamvu bya byobo babicukura ntitubigwemo, bakadutega imitego ntidushibukane, bakaturoga ntidupfe, bakatwica ntidupfe. Imana nihabwe icyubahiro. Imana igufite iyi nzira, Imana igufite iyi nzira, Imana ifite inzira ibihumbi. Hari inzira igomba kunyuramo ikaguha umwana nubwo wamubuze, hari inzira Imana izanyuramo ugasubira kwiga, hari inzira Imana izanyuramo ikakubakira urugo, hari inzira Imana izanyuramo ikakugira umugabo, hari inzira Imana izanyuramo ikaguha akazi, hari inzira Imana izanyuramo igukure mu byaha, hari inzira Imana izanyuramo ikubera umuryango, hari inzira Imana izanyuramo igukorera ubukwe, hari inzira Imana izanyuramo igukiriza abana, hari inzira Imana izanyuramo kurinda imbaraga z'abarozi, hari inzira Imana izanyuramo yongera gucungira umutekano, Imana izanyura mu nzira igusubiza amafaranga wari utunze, hari inzira Imana izanyuramo ibyo wanyezwe yongera ibikugarurire. Imana igufite iyi nzira, ntabwo inzira zose zafunzwe. Ndumva ari ryo jambo nashakaga kubabwira, humuriza abababaye n'abagoye n'abagowe, mbabwira ngo Imana ibafite iyi nzira, nimuhumure. Imana ifite inzira, Imana yashakiye inzira Dawidi yo kugira ngo agere ibwami ahinduke umwami. Imana imushakira inzira ikomeye. Inzira Imana yamushakiye nuko yamukoresheje iby'ubutwari, hanyuma agaca Goliyati igihanga, agahita ahabwa ipeti. Yego, Imana yamukoresheje iby'ubutwari yica umwanzi w'Abisiraheli harapfa. Paravuga bati nta wundi ukwiye kutuyobora n'uyu. Iriya ni inzira Imana yari imuciriye. Imana ifite inzira. Imana yaciriye inzira Abisiraheli pari Yeriko, ica inzira ibikutira bihirika. Imana yaciriye inzira Loti, Imana yaciriye inzira Aburahamu imuha umwana w'umuhungu mu gihe cyo gusaza. Imana yaciriye inzira Hana habyara umwana w'umuzabukuru. Imana ifite inzira. Mu nzira Imana ifite, nawe gufite iyi nzira. Nanjye Imana yanciriye inzira impa kubaho. Imana yanciriye inzira yicira n'abana nabyaye. Imana yagiye iducira inzira aho zitari, yagiye ipasura imisozi, yagiye inyura mu bikuta, yagiye inyura hatanyurwa, amaso yacu abona Imana. Hari ibyo wabonye, nanjye nibyo nabonye, hari ibyo numvise nibyo nasomye, ariko nagira ngo nkubwire ngo ibyo byose ubikusanyirije hamwe, inzira z'Imana ntago zashize, yatabaye abandi nawe izagutabara. Nyemerera dusenge, sengera umutima wawe, wongere ugire ibyiringiro, kandi wongere ugire ituze. Mana ndagushimye kubw'uyu mwanya, warumbwe ngo ninkubwirira abana ngo uracyabafite iyi nzira kugira ngo batuze, kandi mitima yabo ntiyongere kubahagararamo. Ndasengera abagowe n'abababaye, ndasengera abari mu byago no mu makuba, ndasengera abafite agahinda n'intimba, ndasengera abo byacikiyeho, ndasengera ababuze inzira yo kunyuramo, ndasengera abageze muri rompuwe, ndasengera abageze ku mazi y'inyanja nini batabasha kwambuka. Baragaza weze batabare, Imana nibarindi barengere, bitaho kandi bashyigikire kugirirwa neza n'Imana biyo mu ruhande rwabo. Urakoze cyane, ndagushimye Mana ko inzira nyinshi wagiye unyuzamo abantu, ufite izindi nzira uzatabariramo abakubaha n'abagutinya mu izina rya Yesu. Amen. Mbifurije amahirwe masa, kandi ndabwira abantu bari bakurikiranye iki kiganiro ngo nimukomeze mukore share, mukomeze mukore subscribe batarayikora, kandi mwandikaho hepfo kuri comment inama n'ibitekerezo byanyu turabishaka. Imana y'amahoro nibaha umugisha. Amen.